Hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye, nizere yuko mumeze neza, nanjye rero meze neza, ndashima Imana. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni, ngiye kubereka ukuntu wakwikorera smoothie iwawe mu rugo ya biscuit n'imbuto kandi udakoresheje blender cyangwa se ikindi cyuma kiri electronique runaka. Niba rero iwawe mu rugo nta blender ufite kandi ukaba wikundira smoothie cyangwa se ufite abana bayikunda cyane, ko iyi smoothie abana barayikunda cyane, niba ufite abana utaranayibakorera uzayibakorere rwose bazagushimira, ahubwo bajye bahora bayikwaka. Reka tubane rero muri video yose, ntibagirwe no gukora like, ubundi mbereke ukuntu mu rugo wabyikorera utavuga wenda ngo simfite ubushobozi bwo kuba nagura blender cyangwa se iki. Ni ibintu byoroshye, reka mbereke ukuntu wajya ubyikorera. Ntangiranye rero n'izi biscuit zari hamwe nzifungura zose, ngiye kuzishyira kuri iyi sahani, ariko si ngombwa ko wenda nawe wakoresha rihamu, keretse arizo ushaka cyangwa se ufite biscuit waba ufite zose cyangwa ukunda nizo wakoresha. Niba uri mushyashya hano kuri Rede TV Show, ngewe nitwa Rede, nguhaye ikaze. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe, please ndagusabye ukore kugira tujye tubana mu video menshi kandi meza agiye atandukanye. Noneho tuno tubiscuit cyo ngiye gukora, ngiye kugenda nsa nk'utugabanyamo nyine ubunini, ntugira dutoya ariko bitari cyane. Ubundi ndabereka akantu ku kandi mpaka smoothie yacu nyirangije. Noneho rero icyo uhita ukurikizaho, ufata agatambaro keza gasa neza nyine kameshe. Ushobora gukoresha wenda agatambaro ukoresha uhanagura amasahani ariko kameze neza wakameshe, cyangwa agatambaro kariko kose ko mu gikoni. Noneho rero za biscuit murabona ko nzishyize muri ka gatambaro. Murebe rero uko ndi kubigenza kose, nawe nujya kuyikora niba udafite blender ariko uzabigenza. Murabona ko za biscuit mu gatambaro ndi kugenda nzizingiramo neza kugira ngo nze kubona uko mfata hejuru. Noneho rero iyo biscuit urangije kuzizingazingira mu gatambaro, ikindi tukenera ni icupa rya fanta. Iri cupa rero ikintu rigiye kumfasha, ngiye kurikoresha mpondahonda zino biscuit. Murabona ukuntu nyine ndi kubigenza mu gatambaro, ufata hejuru kugira ngo biscuit nyine zitaza kuvamo zikajya ku ruhande, ubundi icupa ukagenda urihondesha uhindura urundi ruhande uhonda. Biscuit rero ziba zoroshye, zinoga vuba, ntago zitinda. Urazihonda nyine kugira ngo uze kubona agafu. Ubu wabona hari ababonye ndi guhonda izi biscuit bakaba batangiye kwibaza niba n'izi strawberry n'imineke nabyo ndi bubihonde mu gatambaro. Wapi, nabyo buri yaba strawberry yaba imineke nabyo ndagenda mbikora ukwabyo. Nababwiye ko ndabereka akantu ku kandi paka nyirangije, ariko nyine ntabwo ndi bubihonde mu gatambaro mbe nkumaze amatsiko niba warutangiye kubyibaza. Rega muri iyi si ibintu byose nyine ni ukwiranja. Nta kuntu waba ukunda smoothie wenda ukavuga ngo kubera udafite blender ngo ubwo nta kuntu wakwikorera smoothie mu rugo buri gihe ari uko wayiguze gusa kubera ngo udafite blender. Wapi, ibintu byose nyine uriyeranja. Ndatekereza ubu ngubu rero zanoze, reka ndebe. Murabona rero ukuntu zabaye biscuit nyine nkuko nabibabwiye, ntabwo zitinda, ntabwo zikugora ngo urahonda umwanya munini, bitewe nuko nazo nyine ziba zoroshye. Noneho rero icyo ngiye gukenera ni iki gisorori n'akayungurizo, ariko akayungurizo ntabwo ukoresha ka kandi gatoya k'icyayi, ukoresha aka ngaka niko keza nyine. Ngiye kuyunguriramo ifu, kaba ari keza. Kimwe nuko aka kayungurizo utagafite, ufite twa tuyungurizo bakoresha nyine bayungurura nk'ubugari, ako se kariya burasi kaba gafite utwenge tunini cyane ra, ntabwo nibuka neza, ariko aka ngaka ni keza kandi ahantu hose wakabona, nta nubwo gahenda. No mu isoko Kimironko wakabona, haba hari utunini kuruta utu, hari udutoya kuruta ngutu, biterwa nyine na size ushaka. Muzadushake Kimironko niba
utaruzi ahantu nyine ushobora kuba wakagurira. Noneho rero za biswi uzicishamo ukayungurura, noneho agafu nyine kakajya mu cyo uri kuyunguriramo hasi. Noneho murabona ko mu kayungururizo hari busigaremo utubiswi nyine tutanoze neza. Ngiye kongera natwo nduhonde kugira natwo tunoge. Noneho rero ngeze kuri strawberries nazogeje zirasa neza, nazo ngiye kubereka ukuntu ngiye kubigenza. Ningera no ku mineke nyine ndabereka ukuntu ndi buyigenze. Buri kintu cyose ndagikora bitandukanye nyine n'ikindi, ariko ndabereka ibintu byose. Noneho rero izi strawberries ngiye kuzirapa, ariko ukoresha ku twenge dutoya cyane kugira ngo nyine zize kuba zinoze. Ahanini rero icyatumye mvuga ngo mbereke n'ukuntu wakora smoothie irimo biswi ariko udakoresheje blender. Niba hari uri kureba iyi video, hari indi video yabonye nakoze ya smoothie n'ubundi yari irimo biswi, nari nakoresheje bwo blender, ariko muri comment hariho abambajije niba nta kuntu nyine bayikora kubera badafite blender. Niyo mpamvu navuze rero reka iyi ngiyi nyikore nyibereke ko uramutse udafite blender bitakubuza rwose mu rugo kuba wakwikorera smoothie cyangwa se wayikorera abawe. Guys, mwabibonye ko twenda kugira 7k subscribers. Ubu ngubu ndi kweditinga iyi video ya smoothie, turacyabura abantu hafi 70 ngo tube twujuje 7k subscribers. Umva ndabashimiye kandi nzahora mbashimira pe. Ndanabakunda cyane kuko nimwe mutuma nyine turushaho gukomeza tugenda twaguka. Nawe rero uri kureba video, please niba utarakora subscribe yikore kugira tujye twubana mu video menshi kandi meza agiye atandukanye. Noneho rero ngeze ku mineke. Ikindi iyi smoothie irabimeze neza cyane kuko nta bintu by'amasukari waba ukeneye kongeramo, kuko rwose irihagije ku isukari. Ari imineke ni isukari, ziriya strawberries ni isukari, ndetse no muri biswi harimo isukari. Nta yindi pe, nta yindi wakenera. Niba waba ukunda isukari nyinshi, nta yindi wakenera yo kongeramo. Ikindi guys ni ukunyihanganira rwose, ntabwo nkibaha video nyinshi nkuko nazibahaga mbere. Hari igihe nyine umwanya ubura cyangwa se ukaba mutoya, ariko ngiye kujya ngerageza byibura mbahe video ebyiri mu cyumweru, kuwa mbere no kuwa kane. Noneho rero murabona ya mineke icyo ngiye gukora, ufata ifoke noneho wayikatakase kugira bikorohere, ukagenda uyinomba ukoresheje foke nyine. Nayo urayinomba cyane kugira ngo nyine ize kuba inoze neza.
Noneho rero iyo umajije gusukamo amata ukoresha umutozo uvanga kugira smoothie yawe ize kuba inoze neza. Ikindi amata nyine ugenda wongeramo buke buke bitewe n'ukuntu uri kubona smoothie yawe imeze. Ikindi biba byiza nyine iyo utashyizemo amata menshi cyane ngo ize kuba nyine irekuranye, ariko nabwo udakunda ifashe nta kibazo rwose washyiramo amata menshi, biterwa nyine ibintu ubundi biterwa n'uko wowe ubikunda. Murabona ahangaha rero ukuntu imeze, iranoze imeze neza, ariko ntabwo nyine iba inoze 100%. Noneho ushaka ka kandi kaba kanoze kanyerera kanoze cyane 100%, reka nkwereke uko wahita ubigenza. Icyo uhita ukora rero ushaka kanoze cyane uhita wongera ukayicisha mu kayunguruzo. Murabona rero iyi ngiyi irafashe cyane, udakunda yifashe nk'uku nguku washyiramo amata menshi, kuko ngewe kano k'amata gatoya ntabwo kose nakamariyemo. Murabona ko rero iyi smoothie twikoreye twiyeranja niyo wakoresha blender ni kimwe, biba bimeze kimwe, nta hantu nyine biba bitaniye. Ibintu byose nyine ni ukwiyeranja. Na ji wayikora nta blender, na milkshake wayikora nta blender, nk'uko nyine ushobora gukora keke nta furu ufite. Ibintu byose nyine ni ukumenya ukuntu ugenda nyine wiyeranja kandi ukabikora. Ngaho reba iyi smoothie uyihaye umuntu ko ashobora gutekereza yuko wagiye wiyeranja ko nta blender wakoresheje, ntabwo yabimenya. Ibintu byose nyine nk'uko nabibabwiye uriyeranja ukabikora kandi bikagenda neza. Noneho rero nagiye mfata aga strawberry kamwe nkagakatamo inshuro enye, ngiye kugenda ntudekoreshaho hejuru. Ubu rero wabona rwose hari umuntu wumvaga atakwikorera smoothie mu rugo kubera nta blender afite, cyangwa se nk'abana bakayikwaka ukabura uko wayibaha nyine bitewe n'uko nta blender ufite. Wenda wumvaga ko uzakora smoothie mu rugo ari uko waguze blender. Kuyigura yego ni byiza, irafasha, ariko no mu gihe utarayigura rwose smoothie waba uyikorera n'abana bawe ukayikora nyine wiyeranjije nk'uko nabiberetse. Iyi ngiyi rero ni chocolate powder ngiye gushyiraho hejuru, ni ukugira ngo nyine irusheho gusa neza nyidekore, ariko utayifite rwose ikizima nuko smoothie waba wayikoze ntabwo byakubuza
kuyishyiraho. Kimwe nuko ushobora kudakoresha iyi chocolate powder ahubwo noneho ukashyiraho hejuru agafu ka biswi, byaba bimeze neza nabyo. Mwakoze kubana nanjye rero muri video y'uyu munsi, tuzongere duhurire muri video itaha. Nkuko nabibabwiye ngiye kujya mba video ebyiri mu cyumweru, kuwa mbere no kuwa kane, ubwo tuzongere duhurire muri video yo kuwa kane. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza, ndabakunda mwese. Ciao ciao.